Tubifurize ibihe byiza mwebwe mudahwema kutwereka yuko mudukurikira ku nyigisho dutanga hano kuri Torotoro, inyigisho zijyanye n'ubuhinzi buteye imbere, inyigisho zijyanye n'ubworozi buteye imbere. Njye nitwa Niyoyita Jonathan, nkaba ngiye kubabwira ku gikoresho cyitwa Tractor Saw, akaba ari icyuma ducomeka kuri Torotoro. Mu Kinyarwanda tugenekereje twacyita urukezo. Urukezo murabizi ko ubundi mu bisanzwe hari urukezo rutoya rukoreshwa n'imbaraga z'abantu bisanzwe bagafata n'amaboko, hari urundi rukezo tujya tubona ruba rufite akamoteri inyuma, ariko uyu munsi urukezo turaganiraho ni urukezo ushobora gucomeka kuki kuri Torotoro yawe, hanyuma ukabasha gukora ibikorwa byose urukezo rukora. Ntimuze gucikwa, kandi abatarakora subscribe nicyo gihe kugira ngo mubikore, ndetse n'ibibazo mujya mugira wenda runaka mu mukeneye ko tubisobanura byimbitse mujye mutubaza, hari nimero, hari email, hari na website, yose mushobora kugira gute kubikoresha kugira ngo ikintu wumva ushaka kumenya byimbitse byimazeyo cyose ukimenye neza. Akamaro k'urukezo rero muri rusange ni kenshi bitewe na domaine ubarizwamo, ariko reka uyu munsi twe twivugire kuri domaine y'ubuhinzi. Mu buhinzi murabyibuka yuko hari isomo twabonye ryitwa Climate Smart Agriculture. Iryo rero somo twabonye yuko hari ibiti bivangwa n'imyaka. Ibyo biti rero ntago bizabaho igihe cyose. Hari igihe kiba ngombwa yuko ugira gute ubisarura cyangwa se ubitema. Kubitema rero hano nibwo ushobora kugira gute kwifashisha runo rukezo. Zengo rukagufasha ukagenda ukuramo bya biti hehe mu murima ukaba wavugurura ugateramo ibindi bishyashya. Ikindi nk'abantu wenda bafite amashyamba, koperative wenda ifite nk'ishyamba, mushaka gusarura mu buryo bwihuse, uru rukezo biroroshye ko mwarugura hanyuma mukarucumika kuri Torotoro yanyu mukagenda mukagera gute mugasarura. Ikindi nuko runo rukezo nanone rushobora kugufasha mu kugira gute mu kugenda ukuraho amashami wenda agenda arenga kuki ku murimo wawe. Birumvikana niba warahinze nk'ibiti bikagusanga bigenda ibyo biti biri kugaba amashami bisatira umuhanda, uru rukezo rwagufasha. Muri rusange rero twebwe turaza kubikenera cyane cyane mu gukata ibintu by'ibiti, mu gukata ibintu by'amashami. Uburyo urukezo rwa Torotoro ruremetse cyangwa se design yarwo, twavuga yuko bigenda bitandukana bitewe icya mbere n'umurimo wifuza gukora, icya kabiri nanone bigaterwa na company ya rukoze cyangwa se yakoze iyo design. Duhereye rero ku rukezo rwa mbere, n'urukezo rufite urwembe ruri hasi ndetse rufurebye rwose ku buryo rwo rukomeza rwizengurutse aho ngaho nta yindi muvoma rushobora gukora. Rufungiranye mu gi protector cyangwa se muri shade igira gute irufungamo neza ku buryo ntabwo warubona hanze, hanze hagaragara agace gatoye. Hanyuma hejuru hasudiriyeho icyuma twakwita yuko gitangira cya giti. Cyuma gitangira cya giti, ariko icyo cyuma nta yindi muvoma gishobora gukora. Iyo ni design ya mbere, ariko nanone iyi design nayo urumva ifite rwa rwembe rukura imbaraga hehe kuri tractor dukoresheje universal joint. Design ya kabiri rero ntabwo itandukanye cyane n'iya mbere, ahubwo ikiyongeraho nuko hejuru ifiteho icyo twakwita akaboko gafata cyangwa se mu cyongereza grapple arm. Hanyuma ako kaboko icyo kaba gashinzwe ni ukuvuga ngo mu gihe uri gukata igiti
mu gihe gishatse kugusatira ako kaboko gashobora gukora muvoma kakagisunika. Yavuze ngo ni wo gutanga komande uri muri tractor, hanyuma ako kaboko kakazajya kamanuka cyangwa se kazamuka. Murumva ko bitandukanye na design ya mbere. Design ya mbere yo nta kaboko ifite kagira gute gakora uko kwinyeganyeza kose. Zengo design ya kabiri rero nayo ifite rwa rwembe, ifite ya universal joint ya izvana imbaraga kuri tractor, ariko hakiyongeraho kano kaboko kabasha gukontrolora igiti uri gutema. Design ya gatatu rero yo isa nkaho yihariye, kubera yuko impamvu yihariye nuko rwa rwembe rwose noneho uba urubona hanze. Nta protection cyangwa se nta kintu kirurinda kiba gihari. Uze ngo kandi rwose ruba rugaragara, ruba washo no kura muvuma zigiye zitandukanye. Rushobora gukata ruhagaze cyangwa se rugakata rutambitse. Uze ngo bitewe n'umwopereta urimo imbere muri tractor niwe uruhereza iki iyo muvuma. Kandi kindi design ya gatatu nuko urwembe rwayo rushobora no gukata aho twakwita mu bushorishori bw'iki bw'ibiti. Bitandukanye n'izi design ebyiri za mbere zabanje. Izi design ebyiri za mbere zabanje zo nta gushobora kuzamura ngo ugere ku bushorishori. Ariko ya gatatu yo urazamura paka hejuru. Ariko ikigenye numva kuzamura hejuru bisaba ngo umwopereta abe yarabihugukiwe kandi afite ukuntu yirinda ibyo bintu ari gukata hejuru. Ibyo kwitondera rero mu gihe ugiye gukoresha runo rukezo rwa torotoro ni byinshi, wenda duhere ku cya mbere nuko ugomba kubanza kureba neza niba ahantu ugiye gukorera icyo gikorwa cyawe, niba nta bana bahari, niba nta nyamaswa zihari, ibyo byose ukabanza ukabigenzura. Ikindi nuko ugomba kubanza kureba neza ibihe by'ikirere bimeze bite. Niba hari imvura ntuzakoreshe urukezo rwawe. Niba hari umuyaga mwinshi, ibyo nabyo ntago biba byemerewe ko wakoresha urukezo rwawe mu gihe hari uwo muyaga mwinshi, kuko bishobora guteza kubura equilibre cyangwa se kuba utakontrolora neza imashini uri gukoresha muri rusange. Ikintu ugomba kwitondera ni ukureba neza ahantu ngiye gukata wenda nk'igiti nta mapoto wenda hashinze y'imiriro, ku buryo wenda ibiti bishobora kugwa bikagenda bikangiza ayo malines cyangwa se izo nsinga. Tuvuze ngo rero ibyo nabyo ugomba kugira gute kubanza ukabigenzura ukoresha urukezo rwawe ahantu hatari iki, hatari insinga z'amashanyarazi. Ikindi ugomba kwitondera ni ukujya gukoresha urukezo rwa cyangwa se tractor ukayishyira ahantu hageze gute hashobora kuba hariduka cyangwa se ku mikingo. Ibyo ntago biba byemewe ko ugira gute wakoresha urukezo cyangwa se tractor ahantu hari topography imeze gutyo cyangwa se ahantu mbega hafite ubwo kokuntu hameze. Ikindi ugomba kwitondera ni uko ugomba kubanza ukanambara ya bikoresho byose bigenda biturinda. Icya mbere yambara maske yo ku mazuru kugira ngo mu gihe wenda uri gukata murabizi ko iri gukata hari utuntu duto duto cyane dushobora kuza mu mazuru yawe, yambara maske rero kugira ngo tutazamo. Ikindi yambara amarinete yabigenewe kugira ngo utwo tuntu n'ubundi tutagutokoza. Ikindi ushobora no kwambara ya mantu zama ya ekuteri agabanya urusaku kugira ngo n'ubundi bitakwicira iki, bitakwicira amatwi. Ikindi ambara na ga zabigenewe ndetse n'ingofero helmet nayo yabigenewe kugira ngo ukomeze wirinde mu gihe uri muri icyo gikorwa cyawe cyo gukoresha urukezo rwaki rwa tractor. Ni gute rero wafata neza urukezo rwa torotoro yawe? Turaza kugendera kuki ku masaha? Reka duhere ku masaha 8. Amasaha 8 ukoresha urukezo rwawe, icya mbere nuko nkuko wenda mubibona hano ibice bigize uru rukezo, ibice bigiye bitandukanye, murabona yuko hari igice gikenera amavuta ya grease. Zengo rero ku masaha 8 fata grease ugire gute uyongeremo. Hanyuma ugomba gusuzuma urwembe rwawe rumeze gute. Ntago rwangiritse ukongera ukarusuzuma. Zengo turi ku masaha angahe? 8. Hanyuma
Uriya ku rwembe hari utuntu bagenda bashyiraho tumeze nk'utuburo cyangwa se tumeze nk'utuntu nyine tugenda dufasha mu gukata, bivuze ngo natwo turebe ubundi mu Cyongereza batwita carbide inserts, bivuze ngo utwo ngutwo rero natwo turebe neza niba tukimeze neza. Niba usanga wenda hari ukuntu twatangiye kujegera, ufate ispana yawe ugire gute wongere udukaze neza. Hanyuma amasaha 8 yarangiye rero, ku masaha 100 bigenda bite? Ku masaha 100 ufata twa tuntu nababwiye tumeze nk'utuburo ukuntu, sibyo, carbide inserts, hanyuma ukaduhindura kuko igice kiba kiri hanze kiba kigenda gisaza. Iyo gishaje rero ukora rotation, hanyuma hakazaho ikindi gice kimeze nkaho cyangwa se gishyashya. Uze ngo hari igice kiba kiri gukora, kuko iyo uri gukata birumvikana urwembe ruba rwikaraga cyane, rukata ka gace kakagenda kagira gute gasaza. Hindura rero kugira ngo ushyireho agace kazima. Bivuze ngo noneho ku masaha 200 urongera ukareba neza niba urukezo rwawe rwose rugifashe neza nta kibazo, ukareba ya migozi ivana hehe, ivana amavuta kuri tractor, cyane cyane nka ruriya rukezo ya design ya kabiri twabonye ifite ukuboko kugenda kugira gute gufata kuri ya design, iyo ikenera n'amavuta aturutse hehe muri tractor. Hanyuma rero ku masaha 400 ivuze ngo ubwabo twise carbide inserts, ugomba kugira gute? Ugomba kubuhindura, kuko cya gice n'ubundi wagiye uhindura nacyo kiba kimaze gusaza. Hindura rero ushyiremo ubundi bushyashya. Hanyuma ku masaha 1500 uze ngo rwa rwembe ubugomba rwose kugira gute kuruhindura. Ariko hano twakwibutsa yuko bitewe n'umwopereta cyangwa se umuntu urukoresha bishobora kugenda bihinduka, ugasanga wenda hari nk'umwopereta ukora neza, kuko hano yituvuze ngo umwopereta ukora neza hari umuntu usanga agiye gukata nono urwembe akarushyira kuri angle itari ya nyayo neza, cyangwa se tractor akayiparika ahantu hameze nk'aho hacuramye ukuntu, ku buryo rwa rwembe ruzajya bigira gute ruzajya rumera nabi mu gihe ruri gukata. Uze ngo rero bitewe n'umwopereta bivuze ngo hari igihe ashobora kurukoresha neza cyangwa se akarukoresha nabi, ariko kuri aya masaha n'undi ugomba gukomeza kugenda usuzuma hanyuma wabona ko bikeneye ko kurusimbuza ukarusimbuza, wabona ko bikeneye ko wongera usimbuza cyangwa se warukoreshaho andi masaha makeya nabwo ukaba wabikora. Inama natanga rero nuko niba ufashe umwanzuro wo kugura urukezo rucomekwa kuri torotoro, nuko ugomba kurugurira ahantu hizewe, ahantu kuri company ibifitiye standards zarwo, hanyuma ukaza ukarukoresha. Ikindi nuko inkezo ziratandukanye, nge nababwiye yuko turi buze kwibanda mu buhinzi. Hari n'izindi nkezo zikoreshwa mu bwubatsi, cyane cyane hari izimena amabuye, hari izikoreshwa mu bubaji nyine wenda abandi basanzwe muri carpentry, ariko twebwe turi kuvuga za hehe zo mu buhinzi. Uze ngo menya ngo ubundi ndagura uruhe rukeze, kuko size cyangwa se uburyo ziba zingana biba bitandukanye, uburyo zicomekwaho biba bitagira gute biba bitandukanye. Uze ngo rero jya kugura urukezo rwawe uzi ngo ndagura uruhe, urwo nkeneye ni uruhe. Ikindi nakongera kubabwira ni ugufata urukezo rwawe neza, kandi ukazajya ukoresha urukezo nyine narwo rwujuje ubuziranenge, kuko urabona yuko ruba rufite turu nyinshi cyane cyangwa se RPM nyinshi cyane. Uze ngo rero ukoresheje urwa pirate cyangwa se urutameze neza rutujuje ibipimo, urumva ko byateza impanuka. Turabashimiye rero kandi nizere yuko ukomeje kunyurwa n'izi nyigisho tubahereza, kandi mbibutsa gukora subscribe n'eni mu commenting niba ari byo bitumvikana neza, munatwandikire hana nimero telefone mwanaduhamagara, hanyuma munadusure kuri y3@torotoro.rw. Murakoze, tuzasubire ubutaha, Imana ibahe umugisha.